Ni mu gikari turi, reka tuganire. Se bimeze bite mu gikari? Hari iki ubundi? Hariyo uwe mwuka? Tubwire, tugusanze wari umaje kureba umupira, twabonye ko ushobora kuba wafanaga ikipe ya Rayon, ariko bayikubise ibitego 2-1. Ndagira ngo tuganire, turi mu gikari, tugomba kwisanzura, nicyo kintu cya mbere. Twagiye, tubwire uko byumva. Mwana, nawe rero iriya match nawe wayirebaga, twese twayirebaga turi babiri, ariko iriya match nawe ukuntu wayirebye, niyo match ya mbere mbi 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 mu Rwanda kabisa. Match ya mbere mbi mu Rwanda. Umugarida aryamye metero 10, 5 igashira aryamye, ref amureba, nta karita n'imwe atanga, ngo yacecetse. Bimeze nk'aho byamaze kuba akamenyero kuba umuref abona umukinnyi aryama akabyirengagiza, akabireka, warangiza akongera agahita. Ntabwo wabibonaga, mwana wowe? Oya, tubwira nawe, twabonye wari mu kiganiro mu mupira, tubwire byari bimeze ngo umugaridiye yaryamye iminota ingahe? Irenga Ibyo bintu 10. Wabibonye wowe? Umugaride yaryamye cyane. Eh? Noneho bagiye no gushyira iriya minota y'inyongera, bajya gushyira iminota Ubundi 5. Ikibabaje mwana, kiriya gifootball cyo mu Rwanda, aho mbona hariya ball ukuntu bose bakina imipira biba ari APR na Rayon Sport, baramara iminota 10 irenga hanze, po po po, bara no kwamara iminota 2 mu kibuga, ibirenga hanze ni ukurengura, ni ukuryama. Uba uri kureba ibipira by'ubugoryi man. Kumana kangu cyo kakubwira ikintu kimwe man, turambiwe Rayon Sport, turambiwe APR. Ni ikintu cya mbere tumaze kurambirwa. Ubundi ikipe yitwa APR niyo ya mbere tumaze kurambirwa. Icyaga n'abanyamagambo, uriya ni umwAPR, uriya ni umwAPR. Urambiwe gukubitwa. Uriya ni umwe abAPR. Tubwire. Baratuguze abangaba. Babaguze iki? 2019 ijya kurangira, 2020. Ibaze kugeza Mu umuyobozi wacu, mu mwanya bifuza ko mvuge. Rayon yatsinda APR, ariko Mu mwanya Rayon mvuge. ikabinanirwa. Ni mu mwanya mvuge, twabiranye gute se dufite retired? Retired wanyu arahamagarwa. Retired se arakina Kapiteni. umupira? Ngo kapiteni. Retired akina umupira. Barahamagara kuri telefone akitaba, rwose umva umukinnyi yakina ute mwana? Rayon ntabwo yita. Banze nga cyo kibura urumogi, cyo cyicanura urumogi cya Kwizera Olivier. Wari umugado, yari umugado. Gusa Adolphe ntabwo atanga buri munsi. Wari umugado wo mu usohoka hanze. Ariko ni umuhanga. Adolphe ubona akina niba dutanga, niyo mpamvu yicara. None se ubona akina? Akina. Nyine arakina ageze. Niyo mpamvu Ejo bundi akina, ejo bundi akina. Arakina se Adolphe? Si ijya akina, akina. Bahise bamukubita dawa tujya i Musanze. Dawa. Yaguze, bahita bashyiramo kiriya kigo. Mwebwe APR nta kintu mufite. Kwizera ni umuhanga. Reba. Ni Wowe ni gute man ibitekerezo? Kwizera ntabwo ari umuhanga. Oya, Abaye mu gihe bamuteguye. yikoze cyane. Baba bamuteguye. Baramuteguye. Wowe ntabwo ubibona, ariko wowe iki cya ejo rwose match, ariko twakinye. Aba yanyweye Subaro, yamaze no kubika. Subaro. Ariko reka mbanze. Ejo bundi Kwizera Reka mbanze. kuko Musanze rega. Uretse gato. Ntimukajye man muvuga. Kwizera Gutegura Rayon. Musanze rega hotel. Ni iki cyakora? Kandi bari kwitegura match. Wowe wari kwitegura match. Gutegura, oya, kamubaza. Mu mwanya mvuge. Oya, reka mbanze mubaze. Bavuga. Gutegura Kiyovu no kuri APR, gutegura Kiyovu no gutegura Rayon, ni iki cyakoroha? Ni ugutegura. Gutegura Kiyovu. Ni ugutegura Kiyovu, sibyo byakoroha? None se ko Kiyovu yatsinze APR kandi bahanganiye igikombe, kandi bahanganiye Nyine Kiyovu igikombe? yari yateguye kurusha APR, ntuzi amakipe ntabwo. Banyumvirana kandi kubwira ngo gutegura Kiyovu nibyo byoroshye, kuki itari kuyitegura ati wewe? Reka musobanurire, reka musobanurire, reka musobanurire. Heza. Match yo mu Rwanda, derby zo mu Rwanda, hakina umuntu wateguye hanze. Iyo Hanze y'ikibuga nyine. None se wateguye. APR yari inaniwe gutegura Kiyovu, ibwiye ati wowe. Ntabwo ari kwitegura kw'ikipe, umuyobozi wa Rayon Sport ari tayari. Ngo tunganye amanota. Umuyobozi wa Kiyovu ari tayari. Ariko mu Ari by'ukuri tayari. mu by'ukuri Kandi Tayari. buriya nibyo byoroshye. Oya, mu kuyitegura. mu by'ukuri. Nyine aba tayari gute kandi byoroshye? Umbwire impamvu ari tayari, wowe usobanukirwa gutegura ni gute? Gutegura ni iki se? Hera ku mukinnyi ugera kuri Kanyamayari. No kuri perezida. Kanyamayari ujye no kuri perezida, kuri perezida wumva, ujye no Ese ku bafana, abafana, ujye no ku gutegura bafana. abafana, Va mu bafana ujye gutegura abasifuzi. Kiyovu Sport yari yiteguye ku rwego rwo hejuru. Mukambwe active, urumva, Mukambwe active mwarezi. Eh? Rero byatewe n'iki kugira ngo ibiti bitateguye? Rero Sport Kugira ngo yari itateguye. Reka nkubwire, baduhaye umuyobozi RGB, ni umuyobozi utazi ibintu bya football. Retired. RGB niyo yabahaye umuyobozi. Umuyobozi cyagiye. APR yakoze deal, umva deal ya APR yakoze. Wabonye match ya Real Madrid na Liverpool finale? Ndayiba. Bavuna Salah akaboko. Iriya ni deal yari ya Real kugira ngo ibone intsinzi, itsinde, itware igikombe. Na APR rero yakoze deal yo kuvuna Onana, imukura mu kiwanja. Deal yari yarangiye hariya. Ushatse kuvuga ko APR yaguze uriya mukino? Yaguze uriya Uwo mukino. mukino, uwo mukino. Onana yabonye goli, ibitego bya Yavunye Onana kugira bya ngo Rayon Sport. Andi makuru ndakubwire. Wowe ntabwo Umva, mbabwira, mwagiye mureka. Utonde mubwire. Ubu se Real yaguze cya gihe Liverpool ko bavunnye Salah Yaguze. kuri finale? Ariko mujye mureka biriya Ramos yabikoze yabiteguye. Kubitegura se yari yaguze? Yataguze. Ariko mujye mugira na technique zo mu kibuga, bro. Technique zo mu kibuga? Hey, niba umukinnyi yavunitse Uretse gutegura se umukinnyi, Salah se ari umukinnyi ngenderwaho? Ari Liverpool mu mutwe. Ariko bro, karere. Gatunda kamubaze. Kubica mu mutwe ni ukuvura. Gatunda, uva mubaze. Kubica mu mutwe ni We ukuvura. Gatunda, uva mubaze. Gatunda, uva mubaze. Kugura. Asa n'undi kugura ni uzi ko ari amafaranga batanga. Mbese kugura ni iki? Gatunda, tubwira gutegura ni iki? Gutegura ni wowe, gutegura ni iki? Gutegura ni iki? Gutegura, hari gutegura mu kibuga. Gutegura Ari gutegura no hanze yo mu kibuga. Cyatuma utsinda. Niko Ntabwo gutegura gutegura no nyine. gutanga amafaranga gusa. Nyine batandukanye. Mission yacu kugira dutsinde ni Nyine gutegura, ese ubundi kugira dutsinde vuna Onana. Ese Gutegura. Ese reka mubaze, si ushobora gutegura bikananga? Bikaza. Hari benshi ugeze ubona byanga se. Uretse ukeka ko nta epe, buri kipe yose irategura, nta kipe itajya mu kibuga itateguye. Yihese. Yihe? Na Rayon irategura, bro. Yateguye he? Rayon zateguye. Ariko Kuri uyu mukino w'uyu munsi. W'uyu munsi. Reka mbona nahise saa. Ese umutoza ajya ku kibuga atateguye match? Ni mu mwanya vuba. Ubundi se Uzi ko muri abasare yabagiye. Mu mwanya. Yaba agiye. Ari mu mwanya. Iyi niyo technique si ishinzwe. Umva nyine. Iyi niyo technique, niho bategurira match bakavuga ati: "Ngiye gupanga 11 b'uyu munsi." Ari mu mwanya Si mvuga. ugutegura. Ari mu mwanya mvuga. Nako se babyita gutegura? Cyangwa se Ni gutegura muri technique. kuvuga. Uyu mukaritasi agatanga umwanya ngo tuvuge. Uyu mukaritasi agatanga umwanya. Ah, ndabizi. Reka njye, reka mvuge, reka mubwire. Wowe kuvuga ngo Yewe. match ngo 11 ngo bajyemo bajye. Reka mubwire. Buri kintu kiri butume match itsinda. Reka mubwire. Reka mbone rize zanjye. Ushobora gutegura mu Njye kibuga se bategura hanze y'ikibuga? Njye Kandi nakubwira. nkagutsinda wateguye hanze y'ikibuga. Reka njye nanjye analize zanjye. Twebwe impamvu mwe ngo Rayon Sport gutsinda bigoranye, kugira ngo uzatsinda APR bigoranye, ariko ngo dutware igikombe bigoranye. Ubu nibwo ntibimenyana. Urumva aka kanya tuvugana, ngiye kukubwira aka kanya tuvugana, Rayon Sport impamvu itazongera gutsinda APR, itanatwara n'igikombe byoroshye, 2019 nibwo duheruka umuyobozi twitoreye. Tukijya muri lockdown habayemo ibibazo bya Sadati, urumva? Abibona. Urabyibuka ya ntambara yose yabayeho? Kwegura. Icyo gihe. Paka yakwegura, paka perezida abijyamo. Icyo gihe ndakizi. Perezida asaba RGB ko idukemurira. Yishyiriraho undi muyobozi wayo. RGB igenda ubwo ngo ijya muri Rayon Sport, muri abandi ba Rayon Sport bamenyereye. Ishyiraho umuyobozi Badufashe. wayo. Bazana umuyobozi wabo. Bazanye Umuyobozi wabo RGB. bwite. Umuyobozi bizanye, umuyobozi wa Bishakiye leta. ubwabo, apana Umuyobozi. Ugiye kuyobora Rayon bizanye nk'uko baza bagufata hano kuva uyobore. Undi miyoborere. Uriya muntu Utari ntabwo yari umureyo. Wapi, nta namwe muri Za siporo. Sarah. Yari akuriye, niwe nyiri Keke Security ubona aha ngaha. Iyi Keke Security ubibona niwe muyobozi wayo, niwe uyishinzwe. Bo baramuhamagaye ngo vayo uyobore ni Rayon Umuyobozi wa Sport. Keke wa Wa Keke Isco. Security wa Isco aho ngaho abaraje. Aje aza kuyobora Rayon Sport, n'ijambo rivuga yavuze ko amafaranga yiwe afite atayazanye muri Rayon Sport. Yo. Urabyumva? Ayo makuru kuko tuzi ko nta Niwe wabyivugiye, oya, niwe wabyivugiye. Amayitaverari yavuze ko aje kuyobora Rayon Sport, ataje gushoramo amafaranga, niwe wabyivugiye Ariko n'amagambo ye. n'ubundi kuyobora bitandukanye. Rayon Sport ntabwo ari company ifite amafaranga urayiyobora. Rayon Sport uza kuyifatana n'igice cya konti kuri konti kiriho, urumva? Ariko nawe niko yabigenje. Nta nubwo Rayon Sport rero ntabwo uvuga ngo uzafata amafaranga aturuka mu bantu ngo uyabyazemo umusaruro, ngo ari ukoramo economy, ngo uyabike, Ariko uyabyaze rero, umusaruro. Ibyo ni ibintu bisanzwe mu gihugu. Iyo sosiyete iyo ari yo yose yananiranye gufata umwanzuro w'uko kuyoborwa, leta irayifasha, ikaba ishyizeho ubafasha mu gihe bategereje. Icyo ntabwo aricyo kibazo, icyo ntabwo aricyo kibazo. Ikibazo ntabwo cyabereye Ibyo gushyiraho byabaye umuntu. muri za ADEPR. Aho ntabwo ari ugushyiraho umuntu. Muri Ikibazo ntabwo ari ugushyiraho umuntu. Ikibazo ni ugushyiraho umuntu utamenyera ibyo bintu, utari no muri ibyo bintu. Ni gute njye najya kuvuga ngo njya kuyobora? Bya football. Njya kuyobora nk'ubu aka kanya nta by'ubuganga. Ngenda ajya Ni gute kuyobora. najya kukujyana mu buganga ujye kuyobora CHK? Ko byananiranye kwikontora ba CHK ngo ujye kuyobora, wayobora Uyobora ute? Utayizi. None se oya, ubwo birasaba ko tuzashaka, tuzatohoza turebe se uyu muntu koko. Oya, ntabwo ari ugutohoza, nta mupira azi. Wari umuzi wowe? Umupira. Jean Fidel ntabwo wari umuzi. Ko wari umuzi, abantu Urafata benshi wafata baba mbe Oya. kuko mwati genda. Reba nk'uyu nguyu, uyu musaza akiniye football, akiniye muri marine. Urabibona, uyu rero kukubwira umupira ababizi. Noneho Wowe fata naduhe wowe. Araza kukubwira uko yabibonye we. Reka ahe nawe. Araza bitubwire kukubwira. twumve se. Reka mbanze gukubita analize ngewe yanjye. Uyu araza kukubwira ukuntu yabibonye n'uko abibona. Wowe uri kubivuga nk'umufana. Ngende kuko analize Turaza zituma kubaza Oya, umukinnyi. we ababivuga. Arabivuga nk'uko yabibonye, ngende umufana hano. Hari umuntu ariko uba waragezemo akaba ati harimo Nta n'umwe wageze muri iri football. Uyu ni wageze muri marine kandi ari Aratubwira umukinnyi, we nawe. ntabwo yayoboye. Njye ntabwo wajya kumbaza ibintu byo kuyobora natarigize nyobora muri Rayon Sport. Ngenda bivuga outside n'amakuru tuba dufite yo kubwira yo mu mihanda. Uri Ni kubyumva? nayo dukeneye hano. Nyine nibyo ndi kukubwira, abanza utuke ko nk'umunyamakuru ugiye nkubwire unyumve, sibyo? Twagiye. Ngende kukubwira ngo Rayon Sport kuba baratuzaniye aya makosa bayo, RGB ikora amakosa. Yibeshye, yaribeshye ikora amakosa. Yakubwiye impamvu. Yaribeshye Yibeshye. ikora amakosa. Yaribeshye ikora amakosa, izana umuntu wumva utazi football, utari unamenyereye football, utazi n'ukuntu iki football igira ute ikorwa, kuko yari asanzwe amenyereye kampani isanzwe, wumvaga ko bamuha Rayon Sport nka kampani, akayobora nka kampani. Ariko imagine, Rayon Sport ni ikipe itagira amafaranga, konti yayo usanga ariho zeru. Sadati agiye kwirekura, konti iriho zeru. Ibyo byo ndabyibuka. Warabyibuka, amafaranga yose yari bamaze kuyishyira hanze, nta kintu cyari kiri muri Rayon Sport. Uvuga ngo wowe yashawe, urabona nka kampani yabo, ufata urugero nka kampani isanzwe, yo iza ifite amafaranga arimo. Nawe bagoye kampani irimo amafaranga, ukuntu wayoba ni iki? Ni ugufata amafaranga ugashaka uburyo wagira ute wayabyaza umusaruro, urayasohora kugira ngo ubone income. None Rayon Sport urasohora iki ko amafaranga bafite? We ashaka kubona income akabibyaza umusaruro uturutse mu baki? Mu bakinnyi, kandi nta kintu ugize ashora. Ni gute washaka income nta kintu washoye? Ndi kuko urugero rwa Ntabwo mbere. ari ukeneye gushora nk'umuyobozi mukuru. Ni Ngende kubanza gusobanura kuri Rayon Sport agiye gufata. Rayon Sport agiye gufata n'amafaranga yari ifite. Rayon ifite abaturage, si ikipe muvuga ko ari iy'abaturage. None se umuturage azaguhereza gute amafaranga nta byishimo Nta yabonye? byishimo Twe turi guhana Rayon Sport ibyishimo. Tanga ubundi umuturage atanga amafaranga Ariko katujya muri business, akayabyazamo katujya muri ibyishimo. business, katujya muri business. Iyi mikoro uri kuduhereza dushyize aha ngaha, ntabwo wagiye ku muhanda ngo bayiguhere ubuntu. Warayiguze, nawe uje kwikoresha akazi kugira ngo iguhereze income. Ni ukuvuga ngo watanze amafaranga. Ntabwo uriya ari bosi wa Banza nyine wumve. Wowe wakuye mu mafaranga mu Bivuze mufuka, banza nabi. wumve. Wowe wakuye mu mafaranga mu mufuka wawe, dufate ko ari amafaranga ntazi ubwo umubare wayo, ugenda ugura mikoro. Iyo mikoro waguze wayiguze amafaranga yawe wakuyemo ujya kuyagura mikoro. Ya mikoro uraza uri kuyikoresha kugira ngo izaguhe amafaranga. Uri kubyumva? Uri gusohora kugira ngo winjize. Uri kubyumva? Oya, nibyo. Rayon Sport yo, umuyobozi yaje asanga nta kintu kirimo, ntabwo ari gusohora amafaranga adafite. Wibuke neza ko iyo mikoro nayiguze ari umushinga wanjye. Nyine. Rayon ntabwo ari umushinga wuriya. Reba, banza nyine Ntabwo ari wumve. umushinga Rero we. ikipe We ni umukozi waje kuyobora abandi bakozi bose. Aho turi kumvikana. Agomba kuyobora Wese uyobora n'amafaranga ufite, uyobora mu ikipe n'amafaranga ifite, ikipe n'amafaranga ifite. Kandi abizi ko ahantu ava ari muri abo Ni baturage, bivuze mu ngo baturage. azakoresha umutwe we mu buryo bwo kugira ngo Abaturage wese, umuturage ko nawe agura ibyishimo. Aka kandi tuvuga na APR yishyuje 10,000, sibyo, kuri stade. Aho ngaho ni income iri gukora, sibyo? Income, ni ukuvuga ngo umuyobozi wa APR azafata amafaranga baguze ayahembemo abakinnyi, aherezemo imibyizi, aherezemo twa duhimbazamusyi yagize ute. Na Rayon ariko irabikora. Nyine ndi kuguha urugero kuko iyo income ya APR. Aha kandi tuvugana, ni ukuvuga ngo umufana wa APR yatanze 10,000 agura ibyishimo, baratsinda. None batsinze, si yaguze ibyishimo? Nta regret, nta nuza, ntabwo ari kurigreta ko yagize ute yishyuye 10,000 itike yiwe. Rayon Sport aka kandi tuvugana yayifashe iri muri lockdown, kipe turi mu ma covid, sibyo? Nta hantu hamwe imikino yose twakinaga ari ya mikino ifunze, nta mufana wazagamo. Amafaranga araturuka rero, umufana araguhereza iki nta byishimo yabonye? None se icyo kintu cyaba ari ikindi? Ni ukuvuga ngo Wabishyire mu buryo bwo kugura wowe ikibazo uguze ushaka ikintu. kuvuga ko ikipe imwe yari inyire, indi ari inkene. Wowe si icyo ndashaka kukwereka, ntabwo ndagera kuri icyo kibazo cyo gutsindwa. Njye ndashaka kukwereka umuyobozi ahantu RGB akora ikosa, yafashe umuntu uza. Araza azi ko aje kumanaginga ibintu bihari, kandi nta bintu bihari, nta mafaranga yari arimo. Ni ukuvuga ngo yari kuza azasanga amafaranga, for example, n'ikipe ari kuyishobora, akagura umukinnyi. Rayon Sports yaguze umukinnyi. Reka rero ngaruke kuri iyo kipe rero, mwereke ngwire ukuntu Rayon Sports twakoze ikosa. Iyo kosa bakoze RGB niyo aka kanya iri kutugaruka. Hanyuma se Cicari? Aka kanya tuvugana, uretse gato, aka kanya tuvugana, Reka. uretse gato, aka kanya tuvugana, Rayon Sports impamvu yanatsindwa ino mikino, 2018 na za kangahe tugifite abayobozi bacu. Kangahe sha, kangahe? Twe turi kumwe n'abantu uza muri RPF. Urumva, 2018, urumva, 2018 tugifite abayobozi bacu bakomeye. Kudatanga ibitekerezo. Tugifite 18, 2018 tugifite abayobozi bakomeye bumva Rayon Sports iyo ari yo. Ego sha. Kuyumva Rayon Sports, impamvu twakubwira ngo gutsinda kwa Rayon Sports, kwa derby kwa Rayon Sports, itegura hanze y'ikibuga n'imbere mu kibuga. Niba ubyibuka neza, ntabwo uzi amavideo yasohotse ya Kimenyi Yves yambaye ubusa. Twari twakoze preparation, kwica umukinnyi mu mutwe, urumva, paka no mu bayobozi bakomeye nabo kabinjiramo. Uvuga ngo uriya muyobozi wacu uko nari ntabikusobanura, ntabwo azi football. Ubanza ubyumve neza, nta football, nta nyine. Ni ukuvuga ngo yaribereye mu yindi business, indi isi. Ntabwo azi football ukuntu yari imeze mu Rwanda. Football mu Rwanda, perezida arakora kurusha undi muntu uwo ari we wese, n'umukinnyi ajya kumwirebera ari perezida. Cyangwa ni football ya Rayon gusa? Ni football mu Rwanda no hanze ho bari Oya, mu hejuru. Rwanda. Mu Rwanda niko biteye. N'abape baragenda, arajya gushaka umukinnyi ari umuperezida, ariko uriya general arasohoka akajya gushaka umukinnyi, man. Ni football mu Rwanda, no na perezida arakora. Uvuga ngo uwacu yibereye muri ofisi, ari kodaringa order, mukore gutya, mukore gutya, akarangira Ari kuva ku gutegereza kazi. abakinnyi barangije amasezerano ngo bakore ubwo Ariko bazi tutaribagirwa imifungo. Banza nyine wumve ahantu preparation yapfiriye, ni gupfira naho ngaho, ni kwereka ahantu intsinzi ya Rayon Sports itapfa kuboneka. Rayon Sports ya gutsinda, buri muntu wese ari kubyiyumvamo ko iri butsinde, bitewe na preparation iri kuba hanze. None se Kugeza iyi saha wowe wumva wowe ubivuze nk'umufana. Ndi kuguhereza analyse. Nyine ubivuze zituma. nk'umufana, ariko hari uwigeze gukina anagera ahantu kure. Ndagira ngo ame analyse nk'umuntu wageze mu mupira, uzi ibintu Nakubwira wowe. Atubwire mu buryo bw'umukinnyi. Nawe nakubwira wenda bwa Atubwire football. ibyo bintu avuze byaba ari byo. Oya, wenda ikibazo kijya kibaho, kuyoborwa wenda n'umuntu utazi ibintu bya football, icyo ni ikibazo kinakomeye cyane, kuko Usanga ntabwo ari ikibazo koko. Hey, kuko ntabwo uzafata umuntu uvuye kuyobora isoko, bari abacuruzi b'inyanya n'iki, ngaze kuyobora foot, atarigeze anabibonaho cyangwa ngo anabyumveho, ibyo biba bigoye. Niyo mpamvu Rayon Sports iri kugenda igongwa n'ikibazo cy'abakinnyi. Reba liste yayo, ujye mu babenshi, Kugeza aho urasanga twatatirwa ngo na Rudasingwa Prince. Nta bakinnyi. Nta bakinnyi. Rudasingwa Prince. Ese Rudasingwa Prince ni umukinnyi w'umwana? Uriya ni uwa Rayon Sports. Ntabwo agakwiye kuba ari muri Nta nubwo akwiye no gukina no kwambara ntabwo jezi ya agakwiye Rayon kuba ari muri derby ya Sports. Ntabwo bibaho, ni kirazira, kirazira. Icyo gihe ubundi habaga harimo Cedric Hamisi. Hamisi Cedric. Abafana bahaguruka. Man, ndi kukubwira ahantu muza Dufite gukina ba jezi. Kareba. Kareba. Kareba ari gutsinda. Man, ntabwo ari ikipe yo gukinamo aha ngaha, man. Kareba aratsinda, akavamo, agahita ajya hanze. Hanze. Akajya kumugura. Twe twagurishije Seripongo muri Yanga, man, iramugura Seripongo, urabyibuka? None bavuye guturuka Ntabwo rero dukeneye bari abakinnyi, ntabwo dukeneye bari abakinnyi, nta nubwo rero Niyo bavuze ati bya byishimo. Rero nubwo rero ahantu Ariko mwari mufite umukoca tuba twizeye ko agiye Cyangwa se kuzana. coach aratoza umukinnyi Nta niba kibazo. utazi football. Coach siyo kibazo. Ntabwo coach yarema umukinnyi. Rayon Sports yagezeho muri match ikenera abakinnyi bagumana ballon. Individuality y'umukinnyi. Umukinnyi ku giti cye kabisa. Ku giti cye. Ufite talent yabuze umukinnyi APR. Wa wundi ugomba kwinjiza igitego. Mwibukije Wa wundi neza. unagumana ballon ku gikuta, afata Mwibukije ballon neza. agacenga. APR APR yageze naho umutoza nawe yabonye ko akeneye nawe abakinnyi bagumana ballon, yahise abashyiramo babiri. None se Man City ashyiramo na Raga, abakinnyi mutubwire bagumana umuntu ballon. mwumva Twe agakwiye twabuze- kujyamo bigahindura Iki ntabwo aricyo ikintu. kibazo ndi kukwereka, ntabwo aricyo cyo kuri bench, ndi kubanza kugusobanurira. Cyangwa nta n'uhari. Kugenda mubaza. Kugusobanurira urwego rw'umukinnyi uri mu kibuga, wari ukwiye kurwego rw'umukinnyi mu kibuga. Nawe mubaza ngo bajya gukina match babategura gute abayobozi? N'umuyobozi arimanukiraga, mwana, akaza akamubwira ibyo gukora, urumva, akaza yanabwira uyu nguyu, akamubwira ati: "Iyi match ubona uratsindira igitego, mwana, ndaguhaye natwe." Rayon Sports dukeneye gushaka. Intsinzi. Intsinzi. Ntabwo ari bino. Tugahindura ikipe, tugashyiramo abandi bakinnyi. Ntabwo ari ibintu baza gukina. Ibi ndi kukubwira, mwana Gabi, mbikwibukije neza, unarebye. Ah, ah. Rayon. Ah, Rayon Sport igomba guhinduka Rayon kabisa. Ariko bayihindure. Biriya ntabwo ari ibintu bose. Ni gute mwana? Nari nabikubwiye kuva na mbere tuje kuva mu rugo, mwana, kubera iyi kipe ntabwo yatsinda, mwana. Amayeri y'abakinnyi rero, z'abakinnyi. None abo ubugoryi. Uriya arasohotse, Olivier arasohotse. Muhire Kevin amaze imyaka irenga 3 nta assist n'imwe ahereza umukinnyi. Assist n'imwe yarayibuze. Amaze imyaka 3 muri Rayon Sport nta assist aratanga. Muhire Kevin, umuntu ukina unasiyonari ngo tugendera, amaze imyaka 3 nta assist. Onana ubwo yavunitse, Ngo kubona umukinnyi w'umudribbler. Ukaba mukimufata nk'umukinnyi w'imbere wa mbere. Ni ukuvuga ngo barashyize n'abantu bose ko nta wundi umurusha hariya. Pierrot yirirwa muri Le Grand Hotel. Aho mu gihe abandi bari abantu gutegura match, yibereye mu mahoteli, ari kunywa. Ndagira ngo twebwe ikintu turi gukora ni iki. Ikintu nasanze muri kuvuga, mwavuga ko ikipe yanyu irembye n'ikipe ya Reka leta. ngusobanure. Irarembye, perezida ntabwo aboneka. Ikibazo ni perezida, nibyo. Wowe ikibazo ni perezida, yabikubwiye. Irarembye ku buryo bigaragara. Ntabwo buri wese abibona. Ukavuga ati None se aha hantu Isi man, iriya ntabwo ari kampani uyobora. Perezida ahurira he na wa mukinnyi uri kubura? Ayayi, wowe nawe uri kubivuga nawe bagushyizeho, nawe bakujugunye muri ntabwo ujya kuyobora, byakunanira nka wa perezida. Uzi impamvu? Perezida, abayobozi ba Liverpool barareba, bakaganira na Klopp, bakavuga bati dukeneye undi muntu waza igihe Salah yavunitse. Bagahita bazana Diaz, akaza kandi akabikora, akavuga ati Salah nubwo yaza nta kibazo. Noneho niba ubu Rudasingwa Prince niwe muntu ibaze, niyo qualité ya mbere. Mukinnyi. Nawe wa muyobozi ntabwo azi football. None abaza umusimbura araba ameze ati Man, uriya muntu ameze nk'aho ari gukora araza kuba business. ari Sano gusa. Akantu kanyibukije ubwo mwavuga, ukabona mufite nk'abakinnyi nka batatu bakomeye, muvuga muti aba ni abakinnyi bareba. Anytime twabona igitego. Murabinyibukije, bise bigaragara kuva muri gucungira ku muntu namwe mutizeye, ari we wenyine muntu afite, bivuze ko mu mufuka wa Rayon Sport nta kintu kirimo. Sinavuga ngo nta kintu kirimo. Kuko mutagura umukinnyi nyawe. Si ukuvuga ngo nta kintu Ko kirimo. mwajyaga mu mahanga. Bamusobanurire, mwana. Harimo ikihe kibazo? Bamusobanurire ikibazo gihari. Ese ikibazo hari cy'umuyobozi. Kanguhe urugero: Ibrahimovic, umuyobozi wa Chelsea. Ibrahimovic, 2012, Chelsea itwara igikombe cya Champions League, umutoza babirukanye, bamwirukanye umutoza wageze muri 1/8 hafi gutyo. Chelsea isigara itozwa n'umutoza wa kabiri. Uwo mutoza n'abakinnyi niwe wikoreraga akazi gakomeye paka umuherwe Ibrahimovic araza yegera abakinnyi, arababwira ati iki gikombe turagikeneye. Yewe Drogba arabura iki n'iki cyako twakora twese. Urumva umuherwe kugira ngo w'ikipe, batware. Kugira ngo batware, yimanukiye muri ofisi aza kureba abakinnyi. Basigaranye nde? Uyu Di Matteo. Ari umutoza wa wa kabiri bamusigaranye. Mumbabarire, Araza yewe. atwara Champions Icyo League. musaba ngenda kibamwebwe. Perezida araza. Perezida yamanutse aje kwirebera paka no mwitoza akajya aza. Kandi uwa mbere Araza. byanze. Byaranze. Uwa mbere si biba byanze ko bazanye uwa kabiri, Uri kuko kumva perezida ikintu? yaje akegera ikipe. Football ntabwo ari kuyobora hariya, ntabwo ari kwirwara. Ntabwo ari kwicara mu Ntabwo, no, football mu Rwanda, ntabwo urugero twebwe Rayon Sport tujya kwiruka, tujya gukubita APR bakarakara ku rwego rwo hejuru. Perezida wa Rayon Sport yagiye kwigurira umukinnyi muri APR. Uzi kujya kumenya umukinnyi muri APR warangije amasezerano, APR itarabishyira hanze, n'abanyamakuru batarabimenya, we akajya kumenya ko umukinnyi amasezerano yarangiye, akajya kumwirebera, akanamujyana amafaranga yo ku giti cyiwe, akamwisinyishiriza. Ntabwo mukunzi Kugira ngo umukinnyi atagucika. Mukunzi ariko ntabwo byatungura APR ko yagiye. Rwatubyaye twaramuhungishije umwaka wose kugira ngo APR itamubona agifite n'amasezerano. Rayon Sport rwatubyaye. Iyo ni Rayon Sport ndikukubwira. Kuva Rayon Niyo ndikukubwira umuyobozi hari ikintu akora. Nakubwira ngo Muvunyi yaramanuka akaza kwireba n'abakinnyi, bakicara mu cyane mwitozo. Perezida. Akamubwira ati njyewe ni iki mwa bakinnyi mushaka? Turakora iki kugira ngo bigerweho ibi bintu? Ntabwo ari ukwicara hariya gusa. Wowe ndikukubwira none aka kanya umukinnyi ajya kurangiza amasezerano, undi atarajya kure kumuganiriza, yimereye gutya gusa. Ubu tuvuga witwa Clement tayari amasezerano agiye kurangira, uyu niyo saison ya nyuma. Kandi niwe Nta n'ikintu niwe kigaragara. komanda, niwe Niwe komanda wa mukinnyi muri defense. defense dufite Komanda wa ukomeye. defense. Ubu ejo tuba tumwumva APR yamutwaye. Perezida ntabwo akiri Kandi yari umukinnyi watangaga icyizere. Niwe mukinnyi Komanda wa niwe defense. defense tugenderaho aka kanya. Ni ukuvuga ngo No mu ikipe y'igihugu ariyo. Akiva rero biragaragaza ko aho hantu haba harimo ubukene. Si ubukene. Ikipe ya Rayon. Si n'ubukene gusa, na Siporo yahoze n'ubundi turi abakene. Ahubwo habaho iki? Uyu muyobozi Ahubwo uyu azi munsi kwegera. Ntagiye yakize. Uyu Ntagiye yakize. Rayon ntagiye yakize. Uyu munsi Igihe bari batubyaye n'ubundi Bamusobanurire. gutya ariko. Rayon Sport ntabwo igize amafaranga menshi abaho. Urumva nta n'umuntu ugize buriya Rayon Sport ifite amafaranga ngo. Amwe y'imurengera cyangwa ngo azane amafaranga yari afite yose ngo yamanure muri Rayon Sport. Hafi Rayon Sport ni igihe uri guhereza ibyishimo abafana, amafaranga arayabona, wowe urayabona utazi n'aho anaturutse. Ibyo bintu tubigarukayo gato. Ibi ndabikubwira neza. Reba uwitwa nuza atsinda igitego, bari abakinnyi ba Rayon Sport batsindaga ibitego, twabahaga amafaranga arenga miliyoni umukinnyi. Wowe bagiye Bogota z'agaseke. Bogota bagasasa amafaranga yabo Amafaranga yakuraga, uzi amafaranga yakuraga kuri malariya. Ibyishimo abareba. Muri tiza byonyine kuri Wowe baha ibyishimo abareba. Wowe icyo ushaka, iyo business ushaka gukora urayibona none ku rwego rwo hejuru, uko umuntu niwe wanamubwiye itike ya 20. Ninde uri Rayon Sport azi ko afite mu mukinnyi Niyo batatu. mpamvu Rayon Sport abareba ntabwo bari bakeya. Ushaka umubwiye ngo mu itike ni 20, azi ko yari afite Onana, afite n'abandi bakinnyi bagera kuri babiri bakomeye. Yizeye. Yazi neza kandi abona ikipe ko iri gukora neza, iri gutegura. Man, niwamusaba iminota 20 arayishyura, stade ikuzura. Kuri uyu munsi wa none Uyu mukino- Wibuke neza ko Rayon Sport twasohotse tugatsinda ikipe zo hanze, tukajya mu matsinda, tukaza saa 9 z'ijoro. Dore nguyu yemwe agiye gufotorayo saa 9 z'ijoro ikipe twakiriye stade turayiza petit stade kuri Nyamirambo, twarayije saa 9 tujya tujya ari ukwakira tujya rero kwakira Rayon Sport iri kuba saa 9 z'ijoro yagiye mu matsinda. Bishyuye, abareba bishyuye nta makiri ahubwo twese ari tukajya kureba ukuyakira tukajya kuyakira. Saa 9 bamutsinze z'ijoro. baje. Banza Icyo kintu se utekerezeho. mugihuze n'uyu munsi? Bamutsinze yanjye. Icyo kintu mugihuze n'uyu Uyu munsi nibyo turi Uyu munsi gufacinga. habaye n'agashya, kuko narindi Nyabugogo nkurikirana neza mu imodoka zari ziri kuza, wenda zivuga zigiye, zaba zigiye kureba umupira. Hari ukuntu kera mbere, ntabwo ari kera, mu minsi ishize, ugasanga imodoka zizuzuyemo amadarapo ya Rayon. Uyu munsi nta n'idarapo nigeze mbona. Umufana ntabwo afite ikintu kimukuraje ama nta kuraje afite. Reka nanjye bikubwira, aha ngaha naje kureba match nzi ko Wenda nawe wamenye icyatumye Wenda wabyiyumvagamo. Nta hantu nabonaga igitego cyava mwana yandi kuba reka mpfe kuza kureba derby yacu, ariko buri muntu wese asigaye abizi. Nicaye ngiye mbura igitego cyawe. We yabikubwiye turi kumwe aha Penalty ngaha. se ntitamenyaga ko penalty twari Ninde se wayikoze, wayibonye yaturutse he? Penalty ngo kuko ngo umuntu ngo agiye gutera umutwe ngo bakazamura Ibintu ubona bidahura. Mukoreho igitego nta hantu gifite Ni ikimanuka kirana. Ni impanuka. Kuko penalty kuyigira ngo uyitsindwe ntibiragoye. Sinarenganya umutoza ntabwo yatoza abakinnyi adafite mwana. Uramutoza. Ntabwo watoza masito. Arashoboye, ahubwo hari ikiburamo. Ari kubura ibyo bintu kukubwira mwana. Ni ukuvuga ngo tugiye ku mwanzuro, turabona niba Rayon igize umuyobozi mwiza, izagira n'abakinnyi beza n'umukoca mwiza, itsinde n'ibitego byiza. Aho bavuga ngo Rayon Sport yongeye kugira umuyobozi mwiza, iko yabona abakinnyi beza, ikongera igatsinda hafi nk'uko wabibona. Neza. Kuko Ibyo bintu birashoboka. Bagarure Gacinya, bagarure ba Reba Kiyovu itsinde. Bagarura. Kiyovu atsinze APR. Kiyovu. Kiyovu se niki cyatumye itsinda pe? Man, perezida. Perezida Ivenali Venal ari mu kazi. Iyo Venal rwose uko uri kubyumva kandi uri kumwumva ari gukora, we ari gukora akavamo muri office, agakora nk'umuntu wo hasi w'umupuranto wabo ari gukora. Reka Ari kuvuga ati ngenda yanza n'umugande mwiza. Mwiza. Rutahizamu kapiteni wawe w'abagande. W'abagande. Nza n'umurundi mwiza Nzaba hagati. umurundi mwiza, abarundi babiri bari gukinira ikipe y'igihugu, Pichu. Pichu hamwe na Abedi. Abarundi bari gukina. None se ubwo Kapiteni w'abagande. ndagira ngo Kapiteni. muhe ubutumwa Rayon muri rusange, harimo abafana, none mugire n'umwihariko w'umuyobozi cyangwa se abashinzwe Oya, solution ni iby'ubuyobozi. imwe bivuga ngo solution ni imwe muri Rayon Sport kwa Oya, nshobora kwisubiraho. Nta niyo bakisubiraho. Bahindura. Kanguruye twazanye witwa Yusefu, yari nizanye Yusefu na Nura Mpeti, bari abakinnyi beza bakabaye badufasha, bagiye ute ibiryo gusa ibiryo. Wowe wavuga ko tukuri umuyobozi ngo umukinnyi gute utanire. Niba Yusefu akunaniye se ubwo uzashobora? Uzashobora nde? Wowe uzashobora nde? Ikipe abakinnyi babitekerezo ibiryo ngo bara mani wowe nuko tutanye niyo bakinnyi bawe utari kubasha kubagenderaho. Bamugarurira Tchabalala bakamubona. Wamugarura Bogota waturukaga igihugu akagenda, ko abayobozi bamushoboraga. Bogota wagendaga agahunga match, afite match ko Abantu batangiye bamushoboraga. kubaka. Twese. Batangiye kubaka Yusefu combinaison rero zirimo ukora. Yusefu Onana. Ukabona ni ibintu Biri bizima. kugenda biba. Bo arakunaniye wowe. Umubwira gute ko wamanaginga undi mukinnyi? Wowe wamanaginga Karebo, wamanaginga Amisi Cedric, wowe urabona wamanaginga ibyo ngubwo. Ikibazo si uko ari abakinnyi bo baratuzana abakinnyi barenze, wowe turi kubasha kwita ku bakinnyi, ntabwo Ntabwo wabamanaginga. bizakunda. Ntibibaho. Wowe ikibazo twe dufite cy'umuyobozi niyo solution naveho, niyo na RGB ye nibatoke bagende, ntabwo tubashaka. Niyo mpamvu APR tumenyera, uri kubyumva? Tureke tujye mukamukamuka. Mu kavuyo kacu. Batureke n'akavuyo kacu, duserere dupfe, urumva? Twe duserere, ibyo nta kibazo twe tubifiteho. Ariko rero ikintu njye ni kwibaza, nta kintu gishoboka yuko uyu muyobozi yakisubiraho mukamubwira muti kora ibi, kora ibi, ariko Ariko se mwa, wowe waranira ibintu bibiri icyarimwe? Umuntu arava gucuruza inyanya. Aravuga ibyo yakubwiye kugira ngo acuruze inyanya ngo uyobore. Ntabwo bikunda. Wowe uri muri iyi siporo. Ariko rero wibuke neza, Ntajya kuyobora. Muvunyi ni umushoramari ukomeye cyane. Nta business yiwe, ntacyo bitwaye, ari muri Rayon, ari gushoramo Rayon Muvunyi. Sport nayo n'amafaranga. Ese si yakoraga ibindi? Ni amafaranga nayo. N'abandi bose. Tanga umwanya. Bose uraho bari bafite ariko akazi. uzi bari abakinnyi baravuga barabirukanka inyuma. Nyazi football. Bari imirimbanyi za football, bari abana, abantu birirwa muri Gacinya football. ni umufana akaba n'umuyobozi. Urukundo. Aravuga ati We igishoboka. birenga nk'ubuyobozi akaba Wowe umufana. waba uzi Kareba yakinnye muri Rayon Sport, Kareba. Ni injuga. APR Ushatse yamuguze. kuvuga ko Kareba ubona uriya Kareba twazanye uriya. Bonfils. Bonfils Kareba, uriya APR yamwigwe, niwe yari yaje no ku giti cya APR no kuri visa Aragera APR. mutera. Ku kibuga cy'indege, uwitwa Gacinya bamburiye umukinnyi ku kibuga cy'indege. Wowe Gacinya. N'indangamuntu yakoreshaga yari yahawe y'Abanyarwanda, yari yayihawe na APR. Gacinya bakubise siyasi, umukinnyi aramuzana, aramudeviye, aramuzana muri Rayon Sport. Icyo kintu nicyo kiri kubura muri Rayon. Rayon Sport, ubyibuka ko twasize APR bakazinya amata? Umuyobozi. Urabyibuka wowe? Ibyo bintu ariko Urabyibuka Igisenyi? Turabyibuka. None se gute Rayon Sport wowe uhoraga kujya kuva Igisenyi no kujya gukinira match, byari ibintu bigaragara ko turi bukubite, man. Twe twateguraga kuva hasi no hejuru, bro. Ntabwo ari ibintu bategura gutya bakanya, urumva? Wowe ukomeye gute ntajya guhura na APR nkajya ngo nta wowe ugize umva ari ikintu cyabaye mu gihugu? Turi kugendera muri condition ya APR yo guceceka, twe ntabwo Turi duceceka, mu mwana. kiriyo bameze nk'abari. Tumeze nk'aho turi mu kiriyo, twe twaje kureba match nk'aho turi mu kiriyo. Oya, ntabwo ari ibintu, man. APR yaraduteguye, twarabyemeye, baraduteguye paka no hejuru, basiga bagomba kudutsinda Oya, nk'abana. babikoze. Barabashima, baradufitiye imyaka ni iyabo, bafite imyaka ine yabo. Ntabwo imyaka ari iyabo, bahuye na Rayon Sport nayo itameze. Ni iyabo imyaka. APR imeze neza. Mwebwe ntabwo mumeze neza, ariko mwifitiye Rayon Sport ko ari umugore wanyu. None se Arsenal na Man nabyo? Mbonye umufana wa APR, ndagira ngo atubwire. Batubwiye ibintu byinshi. Hajemo ikibazo cy'uko bafite umuyobozi batishimiye cyangwa se udakora neza, bafite ikibazo cy'uko navaho. Noneho nasanze nta n'icyatuma agumaho ngo bikunde. Barashaka ko avaho, ibintu nibwo bishobora gusubira mu murongo, hakajyaho undi uzi ibintu by'umupira. Ariko reka nkubaze, nk'uyu mupira wabonye uyu munsi n'iminsi ishize, mu minsi ishize, tuhe analyse y'iminota mikeya, utubwire, utwereke ese iyi kipe Rayon irashoboye? Ni ikibazo nawe nk'umuntu uyikurikira, tubwire, ni ikibazo uri kubona cy'umuyobozi koko, cyangwa ni ikipe n'ubundi ubona ko ifite ahantu yasenyukiye? Umuyobozi nta kibazo afite. Umuyobozi nta kibazo afite? Nta kibazo afite, ahubwo ikipe yanyu ni insazi, ikipe yanyu ni ibibazo, abakinnyi banyu, urikumva, simufite abanyamahanga. Abanyamahanga None se abo banakomeye. bakinnyi beza ubaheshwa nande? Ubaheshwa nande se nyine? Nyine ubaheshwa nande abo bakinnyi beza? Perezida se niwe muteze? Mwumva se, reba Sadati. None se umukinnyi mwiza ajya kureba Sadati amajyana? se niwe mwamwirukanye? Ariko se ni njyewe ufite ijambo, ni njyewe ufite ijambo. Stop, nongera kuzanamo Sadati ukande stop. Yeee, Sadati. Oya. Sadati Aramwiruka. Oya. Muvunyi niyo yavuyeho. Man, ndarangije. Gacinya niyo yavuyeho. Kiganiro Sadati ariko Sadati reka tumukure. Ntuze kumuvuga Sadati bari, ntabwo ari We yarabahaye rero. Ngaho mugumane. Nta muntu Sadati. Uwa mbere byarananiye. Perezida. Uwa kabiri Urugero nabaha. biranze. Sadati perezida. Perezida w'umufeke, umuntu wa fake, umuntu wagiye gutira umukinnyi wo muri AP, akajya gutira inizanye Sugira. Biriya ariko ni ukwagura ubushuti. Sugira. Agura ubushuti. Mubanzi, twebwe mubanzi. Kandi wavugaga ngo Ariko ngo ntabwo Prince Umuntu wasabye match, umuntu wasabye match y'igishuti AP ngo man, ngo Yabaye. Match nayo yabaye ariko. Ntayabaye uko asavaho. Ntayabaye. Yabyemejwe, yari yemejwe, match yayisabye, banayemeye nuko yasavaho. Match ya gishuti na AP na gishuti, ibaze iyo match nawe ubwamumaze mu buzima bwawe. Si bavuga ngo Nuko wavuka. Umva nkubwire nawe. Iyo match ibaho, wowe umva ari Utanyumva. Umuntu wa fake, umuntu ujya kuvuga ibintu uwaye wasoma n'umugore wawe, ukajya kuvuga ko wasomye n'umugore wawe, umugore wawe adafite, yaba afite ikibazo mu mubiri, ukajya kuvuga ibintu afite ikibazo mu Sadati mubiri. niwe wavuze ko Umuntu w'umugabo ujya gutanga ibintu ngo ujya hanze akavuga ukuntu Rayon Sports. Kandi Ubu ni perezida ngo Rayon Sport biri man, uriya ntabwo ari umugabo. Uriya niba ari n'umugabo wemera, man, umuntu reka, niyo mpamvu mbikubwira ngo muri APR ni ukuza kudushinyagura mu mutwe wacu, man. Kandi tuba tubabatsinze. Sadate yayoboraga federasiyo y'umupira w'amaguru, man, wa basket, nako yayoboraga ekipe basket ya APR. Perezida yabaye kuyobora perezida ikipe ya APR. Sadate Sadate. yayoboye ibyo. Oya. Volley, Oya. volley, volley. Yayoboye Forest. Wabishyiraho se mbikwereke? Yayoboye volley. Ya APR. Yayoboye volley ya APR. Yego nyine, ariwe perezida. Ibyo bintu tugomba kubitohoza. Badushyire no muri comment turebe niba ari byo koko. Niko biri, man. Ntukajye abafana ba APR bari kudushinyagura mu mutwe wacu, mwa nta Se, kipe irimo ikibazo hariya. gihari. Wabuze kuvuga Sadate hano, Ikibazo mwa. gihari. Sadate no. Oya. Ni ukuvuga ngo bazabazanira uwe mu Twebwe nta kibazo, twe icyo Sadate ni mwe mwamutoye. Man, biba bishobora Si mwe kuba, bishobora kubaho ko twebwe umuyobozi twamwikuriraho ngo ni ikipe Kandi Sadate rimwe mwamukuyeho. Mama ke. Ni namwe mwamukuyeho. Nta naviho biriya bintu bya RGB. Ubundi RGB iyo tugiye kurwana nayo muri ino minsi, iyo tugiye kurwana nayo RGB, yaduzanye uriya muyobozi ngo Si ngo retired dusenye. ku mama. Oya, yasenye. Kugira ngo, ariko Sadate anaveho mwe mwagigiye. Ntabwo tumushaka rero, dukeneye abayobozi bameze kuriya. Kipe bayirangije, RGB yayirangije ngo government Turi kuzana ba Eh? Turi kuzana ba Onana. Ah, uranasha umwe urugamba rwafata urana, reba urana uri gukina inyuma ya Sanogo. Reba umuntu uri gukina inyuma ya Sanogo, Sanogo, reba ngo Sangore. Ayisangaga. Sanogo, reba ngo bahise. Umuntu uvuze ijambo hano riteye ubwoba, hari ijambo hano bavuze riteye ubwoba ngo Onana ari kwikinisha. Ibyo bintu ntabwo Ari gukina ari gukina inyuma y'umuntu witwa Umva se, ngo mind game. Sanogo. Mind game ya rero yaravuze ngo Onana ni muzima, azakina, yakinnye. Si mwe mwamurangije se? Nyuma Ntabwo deal mwari mwayikoze. Mwayikubwiye yewe, mwarateguye gutegura ikipe murayirangiza. Biba bita gutegura rega, kumenya adversaire. Ariko neza ni adversaire. neza neza, biriya ni byo mu kibuga, aho biriya byo Ibyo birasanzwe. turabyemera, ibyo mu kibuga mwembi. Birasanzwe. Wiye bikubwira. Arbitre umunsi ntabwo yabibye. Oya, arbitre yasifuye neza. C'est ça. Yasifuye neza, ntabwo Ngo tumushinja. yaguze. Oya, ntabwo. Oya. Ntacyo. Yaguze iminota, yaguze iminota. Turabira iminota. Wabaye nibwo bwa mbere nabonye abakinnyi baryama. Barageze match. Ntajya kubonye match Man City na Atletico. Ariko bibaho rimwe, ariko twebwe Ni ukuvuga ngo Ko batakoresha baryamye abonye ibyo bashyizeho. Real na City si icyenda se? None se bitwara Bafatanyije twe. Ntabwo baryamye nkuko Ahubwo banarushije. Bararushijeho. Uba muri buriya Brancard. Hariya uri gukoresha. Brancard enye mu kibuga, brancard enye mu kibuga. Noneho rero niyo yizaniraga Match brancard. Wayirebaga match. Ari n'umuwaperi. Bazana uyu nguyu. Amuhape yagwaga. Uyu nawe ndamwemera ko analize. Rero igahita izana Umva. brancard. Uyu ndamwemera ko analize bo baza kuri Rayon Sport, Rayon Sport impamvu itari gutsinda. Tubwire rwose. Tubwire ibibazo uri kubibona wowe. Ibintu twumvisemo, turagira ngo twumve ko ikiri bugwisheho koko ntabwo wari uhari. Tubwire ikintu nitumva ko Tubwire Rayon Sport wowe uyibona ari utwere. byo, ikintu aho bipfira birapfira. Rayon Sport ipfira mu buyobozi bwayo. Rayon Sport ipfira mu buyobozi bwayo. Ubuyobozi bwayo gute? Abakoca Oya, apana abakoca. Yaba bishoboka akagaruka babandi bayoboraga mbere. Bamuvunyi. N'abandi. N'abagaciro. N'abagaciro. Nitari Nibwo ikipe yakongera Ni uko babigaragara. Naho ubundi gutya bizakomeza mpaka gutya muhora mu Bazajya bajya gutora ziriya mvune. Ikindi abakinnyi ubu. Ikindi nashaka ko rizakomeza ibishye. Yabishye, ariko byo nanjye nabibonye nk'umunyamakuru. Oya, ntabwo Kiyovu irahari, ntahibi. Mwese mwabona amafaranga rero igikombe ugitakaje mu minota ya nyuma. Dusimbure. Igikombe wari ugifite ugitakaza ukireba. Nta kipe Gitakaje rero. Wakitakaje yose, APR urayitsinda. APR yamaze kugura Espoir ubu, ibitego byose, imikino yose isigaje APR Nyine ni iri gukubira ukuyigura. amakipe. Nyine ni ukuyigura. Iri kugura Mbese, amakipe. reba. Igitego watsinda APR. Ubundi icyo gikombe Kiyovu iba igifite, noneho reka banabibaze. Yari igifite. Yari igifite, noneho urabona Espoir yarabwiye ngo nako nuza Etoile de l'Est, APR yarabwiye ati: "Wowe reka tugutsinde, uzatsinda nawe Marine, tuzagutegurira Marine." Oya, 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 oya. Niko byagiye, ntabwo umukinnyi wo muri Etoile arabivuga. Etoile de l'Est. Hari umukinnyi wo muri Etoile. Etoile yatanze ubuhamya, aravuga ngo Oya. APR yatubwiye ngo badutsinde bitatu, uri kumva, kugira ngo tuzigame ibitego byinshi, noneho natwe Marine. Bayidupangire tuyitsinde na Espoir tuyitsinde. Ni gutyo byagenze, uwo mukinnyi Yarabyivugiye bro. bamwita Didier n'umwataka. Noneho yarababwiye ngo byageze ku munota wa 73, byageze ku Bamwita Didier n'umwataka ubundi. Bageze ku munota wa 82, arababwira ati APR noneho reka ibahe igitego kimwe kugira ngo nyine base nk'aho ngo wenda nabo bakinnye da. Abuze ibitego umuzamu wa Etoile yatangaga. Ahereza Jabel. Ahereza gutya Ronaldo agiye. Bari bababwiye ati uzajya ufata baro yihera APR. Neza abate. N'amavideo arahari. Ntabwo ari ibyo, ni Ibaze byo. Igitego Etoile yatsinze ntabwo cyari igitego. Ariko umuntu ubitubwiye ni umufana wa APR, niwe ubitubwiye. Ntabwo urumfura nuko biri no hanze nuko ni biri. reality man. Niyo reality. Barabyivugiye Reality. rero. Nawe yarabyivugiye uwo mukinnyi rega. Ntabwo azwi, ariko N'ijwi rirahari. nitwe turamuzi. N'ijwi rirahari. Ibyo bintu Rero biratangaje. nakubwiye ati Rayon Sports Ubwo ni ukuvuga ngo gutegura. None se umuteguro, ubwo numvise hari ikintu Waba wagakwisha gutegura. Wavuze umuteguro, harimo ibintu by'ubujura byo kubeshya. Rwose gutegura aba ari iki? Utegura n'umuki? Nawe nagutegure. Ushobora kuzana guhimbira inkuru igutuma mu mutwe wahataka. Ugata contrôle. Abandi bakitegura match, wowe wibereye mu bibazo. Aho nuko bita gutegura umukinnyi, ugategura Noneho ikipe. nk'umuteguro wabaye uyu munsi wa APR. Nta gutegura Rayon Sports kigira. Bo baritegura ahubwo. Ariho bahandi mwavuze bavuna umukinnyi wayo. Baduteguye, baturangije. Impamvu badutegura uko perezida wacu atazi ibyo ari byo. Bazi ngo Ntabwo azi ngo bategura bate. Imvune. Bari kumva gusa ngo abakinnyi bagiye mu kibuga, ngo ni match ya derby, ari kuvuga ngo ni gutya, mukore gutya na gutya, yaje Njyewe reka mbereke. Yabemereye prime, ibyo ngibyo bita gutegura. Kugira ngo dusoze ikiganiro neza, reka duhereze ubutumwa perezida wa Rayon. Ntaveho, nta rindi jambo, ntaveho. Umunsi wavuga. Ni nta rindi, ntaveho, nta rindi jambo. Niyegure, nisubirire mu byarimo bya Isco. Nta kintu Naje kimwe kuyobora twamusaba. Isco, twe nta kibazo dufite na Isco. Kandi twanamucotse kabisa. Twanamuyaga, twamurambitse. Tumemuchoka sana. Tumemuchoka huo. Senge. Senge kabisa. Nk'uko mubyumva, ni Inyama 250 nk'ibisanzwe, ni mu gikari kandi bavugirwa buri kimwe, buri kimwe ni Inyama 250.